Uyu mwuka utari mwiza hagati ya Munyambibi na Juvenal batuye mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo ngo tutumba ryawo ryaturutse ku mbibi aho bavuga ko kuri iki kibazo kimaze igihe kingana n'imyaka 7 uwavuga ko ibirimo kuba hagati y'imiryango yombi ari nka filimi y'uruhererekane ntago yabaciye inka mabere aho kuri ubu ngo mwuka utari mwiza hagati yabo intandaro ari inkoko y'isake ya Juvenal yagiye kwa Munyambibi ngo akayigwatira ubwo ngo uyu muturanya kiyambaza ubuyobozi aho uyu muturanya avuga ko kuva inonko ko yagenda ngo imaze igihe kingana n'iminsi 4 ngo ariko akaba adashobora kongera kuyemera ko yaza mu rugo rwe ngo bitewe n'uko yabonye agahanga kagize ingaruka ku bantu ngo iyi nkoko nayo ntago yakwemera ko igaruka mu rugo itazazigatsemba umuryango asaba ko yakagombye guhabwa ibihumbi 8 byafata nk'agaciro kagenewe iyi nkoko kandi baraza ati ngo ino twari nkoko yawe iri mu rugo iwanjye ndamubaza nti Munyambi ntwari inkoko yanjye iri mu rugo iwawe ko mu rugo iwawe ntahagera no ku mazu yanjye arebe iwawe ko wahanciye ntashobora kuhakandagira ko no ku marembo iwanjye uhansanga ugakubita ndaza gutwara inkoko iwawe mu ruhe ruhande nti niba koko ufite impuhwe z'inkoko genduhere kuri inkoko isubire mu rugo nk'uko yaruvuyemo ndahari sinzi uburyo inkoko yagiye none yirekura inkoko ntago yayoberwaho itaha inkoko ntayo yarekuye ntayifataga unkubitira ku gipangu cy'iwanjye najya mu rugo rwe se bigakunda mfite icyizere cy'uko yari ariko nkurikije ibyo mbona no kuri televiziyo mbonye agatwe nibarake intama kagenda kavuga ugafashe wese agahinduka agasara nkavuga niyo nkoko imaze imyaka iminsi 4 kwa Munyambibi ushakisha uko bwije uko bukeye ubwo nayigarura mu rugo rwanjye gute ese nkoko ko igenda ikicyura niki cyatumye ayifatika imaze iminsi ni kuwa gatanu yayifashe ubu turi kuwa gatatu yega ko imaze iminsi 5 niba tarini ku ruhande rwa Munyambibi wavuga ko ngo nta kiguzi cyo kugura iyi nkoko ngo kuko yaje itora yajya iwe mu rugo ikahaga umubwo uyu nguyu aho yahise yihuta ajya kurega mu ntuza mu mudugudu agiye mu mudugudu ndamubwira inkoko yawe irahari ngo ni njye gufata inkoko yawe ati sinzi ibyo Munyambibi yashyizemo ati nta amafaranga yayo iyo nkoko aho yanyuze ntago nigeze njya kumusenyera yaratambutse nk'uko yatambuka mfite inkoko mu rugo zitera inkoko itera ntago zitana n'isake murabyumva mu kumubwira ngo naza tubare inkoko ye ngo sinzi ibyo yazishyizemo ngo sinzi ibiki n'ibiki n'ibiki ibyo bintu avuga rero njyewe se nta gahunda afite kugura inkoko muvande natwara inkoko ye ni ukuri cyane niba atayishaka ni umuturanyi angabire menye ngo arangabiye nanjye bimenye ngo ejo nzamwitura ibi byatumye tuva aho twakoreraga iki kiganiro twumva aya makimbirane yabo bombi tujya mu rugo rwa Munyambibi dusanga iyi nkoko iri hamwe n'izindi nkoko hepfo hakingirije ibati haruguru hakingirije irindi bati bigaragare ko iyi nkoko nta bwinyagambo rifite yemwe no kuguruka itaguruka ngo izivemo hagati be yagenda abaturanyi b'iyi miryango yombi bavuga ko ibingibi ngo ari imbarutso cyangwa se icyo bita gaterera nzamba ngo kuko iyi nkoko bayifata nk'intandaro y'urwango ruri hagati yabo bagasaba ko ubuyobozi bwagira icyo bukora ngo bitabaye ibyo umwazica undi byari ikintu kibi cyane kuko twese tubasanga tubagira inama ngo bumvikane kuko uyu mukingo bapfa ni abaturanyi njyewe buri umwe naramuganirije ndamubwira nti muri abagabo umwe ni umutekinisiye undi nawe ni mukore devi y'uyu mukingo mwubake mu rukuta muruteranyirize umwe muri mwe najya kugurisha kimuka muri buranga azasubize kimwe cya kabiri mugenzi dukuntu iyi nkoko yaba imaze iminsi ingana gutya batarayirekura ngo isubire kwa nyirayo ubwo ngenda reba nkasanga ari ibintu bisanzwe bagomba kuba bapfa ntago nibaza ko niba inkoko ivuye ku muturanyi ikaza ikajya ku wundi muturanyi ikaba iyo nkoko itarasubireho kugezana n'iyi saha niba idafungiranye iyo nkoko yakwiye kuba yarasubiye kwa nyirayo none rero njye ndi kumva nkasanga inkoko atari cyo kibazo ahubwo ari ibisanzwe barimo bapfa iyo nkoko niba ahubwo bitagiye mu maguru mashya ngo babyumvikane iby'iyo nkoko bishobora kuzamura ibindi bibazo bikurikirana n'ibyo basanzwe bapfa aba baturanyi rero n'abavandimwe baravukana n'abaturanyi baraturanye jewe ikintu mvuga ni akamo kugutabaza k'intabaza murabona inkoko ibyara ibindi igahuruza abantu rero je mbona ko mwebwe mugize kuri tele ni ntabaza je ndatabaje urabona umwe aravuga ati je ndamfite ibibazo ubu mfite ibibazo je ndagutabariza aba bantu bose je ndumukirisitu ni ukubatabariza bakwiye kubaho ubutabazi buze bugatabara abantu kuko
hashobora no gupfa abantu hashobora gupfa umuntu muri abanyene muri bibazo nk'ibi ku ruhande rwa munyambibi wavugaga ko inkoko igomba kuva muri urugo ikagenda ngo dore ko yanabibwiye bamutwara sibo ndetse na mudugudu ngariko Juvenal akinangira ariko haza kuza mutwara sibo avuga ko inkoko irimo gusiganirwa yijyanye ngo itazava inapfira muri uru rugo inzara bayitire bayigira hakwibazwa uyu nkoko utari mwiza igihe uzahoshereza hagati y'imiryango yombi bikakuyobera mu gihe umwe asaba ko yakagombye kwishyurwa 800,000 by'iyisake undi akinangira ko atadeganya kuba yaguriye inkoko aho ikibazo cy'amakimbirane yaba ashingiye ku mbi bikuru ubu kiri mu nkiko ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu murenge wa Kimironko. Uyu musore uvuga ko yaraturutse mu murenge wa Jara gafatirwa mu murenge wa Jaba naho yari yamaze kwiba inkoko ebyiri harimo inkoko kazi n'isake yari yamaze guta ku munigo yifashishaga umuceri yari yapfunyitse mu gipapuro akagenda ajugunyira inkoko nazo zikaza zimusanga ubundi akazifata agahita zishyira mu mufuka yari yitwaje avuga ko ngo kujya kwibiza inkoko ngaruko yabuze amafaranga yo kwishyurira umugore we wabyariye mu bitaro bya Muhima ago yaza wenyine Rwimana Jean Paul Mabwo yaza we Rwimana Jean Paul ukora iki usanzwe nakoraga mu Kagera haranyirukanyije ubundi ufite imyaka ingahe 22 nyine ngewe nageze ikibazo mfite umudamu ushonde banyirukanye ku kazi atwite none wowe ejo bundi ajya kubyara abyara umwana utujuje ibiro no bari ku Muhima banahamagara bakabikubwira noneho nta mituweli yari afite mituweli yari ku cyiciro cy'iwabo atari yajya ku cyacu urumva yuko bamubariye 100% amuciye 189 urumva rero kumugemurira ni ibibazo kuzibanda zibye ariko ndasaba uyu mupapa imbabazi kuko nanjye urumva ko byanguye yari ikibazo nahuye nacyo wazibye ute nagenze isanga ziri nyuma y'urugo mu gisambu nyine yaza nagiye nziterera uturure mfite gutya ziraza ndazifata umuceri wazitereye umuceri reka turebe ufite nguye umwana wari uragiye ihene mwirimbira iherereye muri uyu murenge wa Jabana avuga uko yataye muri yombi iki gisambo cyari kihishe mu rukangaga narindi kuragira kwirimba amatungo y'ihene maze ngiye kumva numva inkoko ziri gusakuza zishakuje ngira ngo benda barahari mu rugo ni najya kureba maje nanze kujya kureba ndakomeza ngiye kumva hari umugore wari uri kwirimba witwa Mamerive abaravuze abarahamagaye ngo mama pasi umutima uransimbuta amaze avuze ngo mama Jacky avuga umugore w'uyu musaza maze aravuze ngo mufate wa mujura amanutse kwa Cyeusi mpita manuka ngiye n'aka kana turamanuka twirukanka tubaza Cyeusi umusaza wa haruguru ngata umujura unyuze aha ngaha afite umufuka ari he Cyeusi aratubwira ngo acaho ku musigiti tugeze aha ku musigiti tumubona hano muri kaburimbo turaza turatambika tubajije aba mu gishanga baratubwira ngo babonye abahungu b'abashumba mubona hari mu gihuru muri kimbaza ariho yihishe bamaje no kumutwara inkoko zirenga 18 amaherezo nizafashe izindi yarazibuze bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko bazengerejwe n'ibisambo bagasaba ko mu gihe bifashwe bigashyikirizwa polisi batakagombye guhita babarekura ngo kubera yuko guhita babarekura ari kimwe mu bitiza umurindi ibi bisambo abajura ketse bagiye bafata bakakatira burundu kuko bameze nabi nanjye nkuko barayenye byiteye igiri imwe igonyine inabi nkuko gusa be nkuko n'ibindi n'ubu mukanya umupolisi waje araturangisha ibyo bari bamwibye bamwibye amashuka bamwibye imyenda bamwibye inkweto n'ibindi bikoresho ahubwo nzamushaka nimero zo muhamagara zamurebe gara amagare natwe bayatumazeho rwose turimo gutwara amata bakatwambura amagare muri uno muhanda ubu ngubu agahenge twari dufite ni ubuyobozi buba butubereye maso ubu bagiye mu byaro nyine kubera ko umuhanda barimo kontorora neza ubu ni uko bamucitse bagenzi be abafite abantu buriya ari kumwe nabo kuko nta muntu wava ijari ngaze ahanganya cyonga azi nta muntu ufite ari ku cyitso cyanagiye ku ruhande rwa nyirizi nkoko avuga ko ngo iyo ataza kuba yakijijwe cyangwa se ari umurokore ngo iki gisambo yari kukinogonora bitewe n'uko ngo mu cyumweru dusoje n'ubusanzwe bari bamwibye izindi nkoko nizangiye koko inkoko nge nitwa Kayiranga Felix ni umudugudu wa Nyarukurazo akagari na Kakamatamu umurenge ni wa Jabana ngewe nayo yanjyanye umugore kwa muganga
mugore yararwaye ndakinga ariko nukuvuga ngo abanga baba bari ku musozi barimo baducunga ko tuva mu rugo koko subwa mbere baza kwizwiza nkoko ibishuri baye mu yakane nukuvuga ngo rubwo yabonye tugiye araza nkoko urabona ko umuceri yari abawuteguye araza arafata inkoko arahambira ariko ashaka kumwe nabagenzi bashaka ko batwaye n'izindi gye n'ikimenyetso ngiki rwose ijambo ry'Imana sindi siga mbari kumwe naryo no rwose bamumugenshi nshaka kujya guterana yabyo afatwa n'umukristo nyine ubu ngo abayabaye kimuga yamugaye bamuhondaguye eh kuko nago naza ngo asanzwe maze kunyishira ngo gutya nakijijwe ngo mbyihanganire gutya nge namwihanira namara ko muhana n'ubuyobozi ngangarira ko mumushyira eh ariko ni kuvuga ngo gakiza n'icyo kamara tugomba kwera imbuto nubwo badukorera amakosa nago twe tugomba kwera imbuto mwizabo twe tugomba kubereka ko dukijijwe koko by'ukuri umugore kwa muganga arimo arabeshya kuko ni ibintu by'amanyanga arimo kuvuga n'ubese arimo kumbwira ngo agiye guhamagara umuntu amuzane amafaranga niba muhamagara namuhamagara amuzane amafaranga ngena nanyishyura rwose n'ubuzi mujyanaho ubwo urakeneye ubwishingane nuko iri asake bamaga 1200 ikibazo cy'ibisambo bikomeje kwiyongera mu mujyi wa Kigali ntabwo byumvikanye muri uyu murenge wa Jabana gusa kuko abenshi bavuga ko ngo bashyizwe mu bushomeri n'icyorezo cya COVID-19 hakibazwa nimba umuti nyirizina ari uko bakwishora mu busambo nk'ubu cyangwa ubujura bikakuyobera mu gihe leta idahwema gushishikariza urubyiruko ndetse n'abaturage muri rusange kwihangira imirimo aho kujya mu ngeso nk'izi zishobora no gushyira ubuzima bwabo mu kaga BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.